Yes, reka ngusuhuze wowe udahwema gufungura iyi channel ya Kemani Mr Daddy, kandi ngushimire wowe wamaze gukora subscribe. Nawe utarakora subscribe, nkushishikarize kuyikora vuba na bwangu kugira ngo we kuzajya ucikwa n'iyi story ya My Heart. Uyu munsi tugarukanye ikirere muri My Heart story and comment. Urukundo rwa Nsabi, Dogiteri Nsabi n'umukobwa mwiza Claudia. Iyi couple rwose nk'uko mubibona ni couple nziza cyane, iryoshye kuyumva, kuyireba. Muri iyi nkuru rwose usanga ari inkuru ishimishije kandi imeze neza cyane. Uyu Dogiteri Nsabi rero yari yarabuze umukobwa umukunda, mwese ngira ngo murabyibuka, ariko nyine nta nkweto ibura iyayo. Mundebere uko binjiye mu rukundo. Umva mbigusobanurire. Okay, ngansobanurira, nsobanurira. Claude. Karame. Sinkubeshe pe, nkubuze menya no gupfa napfa. Seriously? Kandi hari ikintu nshaka kukubwira. Yego, kimbwira, ni ukuri kose kimbwira. Kuko Claude. Karame. Njyewe Nsabi nda Urankunda? Nawe ndagukunda, Nsabi. Wikwirushya, nawe ndagukunda, ndagukunda n'umutima wanjye wose, ntabwo wabyutse urankunda. Ndagukundaga cyane. Oh, thank you. I'm afraid I'm alone, I miss my angel. Sinatekereje uyu munsi nzaba babaye ntakureba. Oh yeah. I'm so sorry, please my glory. Njye ni wowe nikundira gusa, sinita ku byo bavuga. Yo, ngiki icyo bita kuryoherwa n'urukundo. Ngira ngo abakurikirana iyi nkuru ya My Heart uyu munsi murawibuka Dogiteri Nsabi yerurira umukobwa Claude akamukunda, agasanga Claude yarangije kumukunda kera. Uwo munsi rwose Claude yari yawutegeje igihe kinini, ariko agize amahirwe abona Nsabi arabimubwiye. Nk'uko uyu Nsabi rero mubizi, yari yarakunze umukobwa Peri. Peri aramukunda ndetse rwose ku rwego rukomeye, ariko Peri ntiyabasha kumuha umutima we, akabaho azi ko nta muntu ushobora kumukunda. Ariko burya inkweto burya ijya ibona iyayo. Ngayo nguko rero, dore uko Nsabi aryoshye mu rukundo kuri uyu munsi n'umukobwa mwiza Claudia. Inkuru nk'izi ngizi, nk'uko nsanzwe mbibabwira, ni wa muhungu wanyu James Legend uzibagezaho, kandi story nk'izi ngizi nzajya nkomeza nzibategure gatanu kuri gatanu kugira ngo mubashe gusobanukirwa n'ibibera muri My Heart Talking and Comment. Murakoze, turabakunda cyane. Imana y'u Rwanda ihorane namwe.